Ewa sha, akazi ko muri iyi mujyi ndabona bitazoroha pe. Ubushomeri buranze buranyishe, ariko rero nkaza njye gutembera, ntabwo najya nguma mu rugo n'ubundi se ko nta kazi mfite ko gukora, nanirirwa niciye mu rugo se bimarira iki? Kanze nigenze. Hey. Jambo, jambo, amakuru yawe? Ah, ubuze hora. Sha, ubukene buba bumeze ntaba yawe. Sha, nanjye urebye nyine nta hasi tu, ntaribi kabisa, ndahaho, ariko nyine ubushomeri buranyishe kabisa. Ntabwo wageze ahanjye, njyeweho rwose ubanza bwarafatanye. Eh, ariko igera hino gato ndeba, ndeba icyangwe wowe giteye ubwoba, ari umeze neza. Sha, byihorere, wabwirwa n'icyo wamuneka intu biba bimeze nabi. Aka gafuka tuvuye guhaha. Sha, usa harimo akatungo nyine, ndi kwihangira umurimo wa muntu we, byaranyobeye. Amazi. Amashuri nize ko yapfuye ubusa wa muntu we. Mpaye nka rwasamihigo twataramye agatungo. Itungo ryo mu mufuka se ni bwoko ki? Naho mvuye kukazana nyine, nza ngatwayemo aho ngaho. Ese uzi ko bizarya ibi? Umuntu aragerageza wese kugera arangije kwiga ko nta n'ijana mbona Sha. kugira ngo mbigenze. Ndakurahiye, kurya kw'ibi ni itungo, ni injangwe se, ni ipusi, ni Reba nawe. itungo. Urayibona ko ntaho nguhisha ugafite. Ni Irebe. impyisi. Irebere. Rwasamihigo twataramye ye. Gahenda gake. Eh. Gahenda kure. Amaye nka mama. Urabona ukuntu kingana. Ubusa uruguza angahe? Ibi njye nabitaho amafaranga yanjye. Ahaha, ni urufite ishyano ryose. Umva, reka nkubwire, narashomeye pe, ariko aho kugira ngo njye nirirwa nirukanka inyuma y'ifuku. Utu. Kugira ngo njye nirirwa nirukanka inyuma y'ifuku. Sha, nakwemera nkicara hamwe pe. Naguze amafaranga. Aka. Tugura ubu gahenda kubi. Nsubirizamo boro zanjye shanjye kwicomera, ndebe ko nakibona uduceri ngura amayinite nshyiriramo. Uzi bizaguha na mitiyo. Nshyiriramo shamiti yonyine se, ahubwo ntabwo ntazamviramo umwenda nambara nsesekeramo. Wasanga mudukiranye so aki. Najye kwihangira imirimo nyine, gerayo amahoro. Ibyo ntabwo nkwiye.